Hari abantu batekereza ko gutegura igikoma ari ukuvanga ifu n'amazi ugateka umwana akanywa. Ariko ntabwo ariko kuri. Uburyo ugomba guteguramo igikoma, ibyo ushyiramo, ingano uha umwana, ibyo byose bifasha mu kugena uko igikoma kiri bugirire akamaro umwana wawe. Ikindi kandi igihe uri guha umwana igikoma wite ku myaka ye kuko nabyo biragufasha kumenya niba umwana ari gukura neza. Hamwe na muganga Theophila rero uyu munsi tugiye kuganira ku makosa 7 ababyeyi bakora igihe bari gutegura igikoma cy'umwana n'igihe bari kukimugaburira. Niba rero ukunda bino biganiro ubane natwe. Ikosa rya 7 ndakubwiza ukuri ababyeyi benshi murarikora kandi mutabizi. Niyo mpamvu rero ukwiye kubana natwe kuva dutangiye ikiganiro kugeza turangije kugira ngo ubashe gusobanukirwa n'aya makosa umenye n'uburyo ugomba kuyirinda kugira ngo ubuzima bw'umwana wawe bugende neza. Ikaze wibuke gukora subscribe niba utarayikora, wibuke kutwandikira muri comment, nabyo tuba tubikeneye kugira ngo ubuzima burusheho kugenda neza, kugira ngo tumenye ibindi bibazo mufite ku buzima, dukomeze tubiganireho, dukomeze twunguke byinshi bijyanye n'ubuzima. Reka dutangire rero ku ikosa rya mbere. Ikosa rya mbere ni uko ababyeyi bakunze gukora amakosa yo guteka igikoma cyoroshye. Hahandi ababyeyi batekereza ko kuba igikoma cyoroshye umwana araza kukinywa mu buryo bumworoheye, araza kubasha kunywa cyinshi, nyamara ukibagiza ko iyo igikoma ari amazi cyane umwana ashobora kunywa cyinshi ariko akabonamo intungamubiri nkeya. Niyo mpamvu rero ugomba gukora igikoma gifashe ariko kiringaniye, nanone kidafashe cyane kuko ntago ari ibyo kurya uri kumuha, kugira ngo umwana aze kubasha kukinywa bitamugoye. Reka dukomeze ku ikosa rya 2 ababyeyi mukora. Ikosa rya 2 ni uko mukoresha ubwoko bumwe bw'ifu. Ushobora kujya kubona ugasanga umuntu arahora ateka igikoma cy'ibigori, undi agateka igikoma cy'amasaka, undi agateka igikoma cy'uburo cyangwa se ingano, ngira ngo ibinyampeke byinshi murabizi dukoramo igikoma cy'abana. Umwana nimba ari kunywa ifu imwe, nawe uri kubyumva ko ari gufata intungamubiri imwe gusa. Nimba ari gufata ibigori, ari gufata ibitera imbaraga. Ariko umwana akeneye ibyubaka umubiri, akeneye ibirinda indwara, akeneye proteine, akeneye byinshi cyane, kandi uko ibiribwa bitandukanye niko yunguka ibintu byinshi. Igikoma rero kigomba gutegurwa hifashishijwe ibinyampeke bitandukanye. Ikindi kandi ukibuka kongeramo n'izindi ntungamubiri. Kuvuga ngo nimba umwana umuhaye igikoma mu gitondo, ushaka kumuha n'igi, ushaka kumwongeramo amata kugira ngo abashe kubona proteine zihagije. Babyeyi rero mudukurikiye nizere ko muba muri kubyumva kandi mugenda mukabishyira mu bikorwa. Aya makosa niba mujye muyakora, mujye mutwandikira muri comment, mutubwire byibuze ko mugiye kuyakosora. Ikosa rya 3 ni ukongeramo isukari. Hari abantu batekereza ko kugira ngo umwana anywe igikoma cyinshi bagashyiramo isukari nyinshi ngo biryohere. Umwana yakumva biryohereye koko akanywa igikoma cyinshi, ariko iyo sukari uri kumumenyereza, ubwo buryohe bwinshi uri kumuha bizatuma umwana yumva ko agomba kugumya anywa ibintu biryohereye. Niho hahandi uzasanga umwana yaragize umubyibuho ukabije cyane, ari kugira obesite. Ukabona umwana mutoya ku myaka nk'8 afite ibiro 70. Urumva ko ni ikibazo gikomeye. Isukari hari n'abandi babyeyi nabo bakora amakosa. Bakumva ko igikoma cy'umwana kitagomba kubamo isukari, agomba kunywa igikoma kibereye aho. Ntago ariko kuri. Umwana akwiye guhabwa igikoma kirimo isukari nkeya iringaniye kugira ngo nawe abashe kumva nyine bwa buryohe, kandi na ya sukari umubiri we urayikeneye. Mwibuka ko abana birirwa bakora muvoma nyinshi cyane, izo muvoma nyinshi bakora rero zibasha gutuma batakaza n'isukari, niyo mpamvu bayikeneye no mu byo kunywa byabo. Ikosa rya 4 ababyeyi mukunda gukora, isuku. Birashoboka ko ari utegura amafunguro y'umwana, birashoboka ko ari ugufasha kubarera uyategura, ariko hari ikintu ababyeyi mwirengagiza: isuku y'ifu y'uburyo uyiteguramo, isuku y'ibikoresho uteguramo cyangwa ibyo umugabuririramo, aho ifu ibikwa
cyane cyane aho hantu ntabwo ifu y'igikoma igomba kubikwa ahantu hakonje. Iyo ibitswe ahantu hakonje iba ishobora kuzamo bwa bukonje ikazamo uburozi twita aflatoxine, buriya burozi rero nabwo bushobora kwica umuntu. Niyo mpamvu rero igihe utetse igikoma cy'umwana, igihe ubitse ifu y'umwana, ugomba kuyibika ahantu heza hari umutekano kandi hashyushye, ahantu hadakonje. Ikindi ugiye gutegura igikoma cy'umwana, karaba intoki, woza ibyo ugiye kugiteguriramo. Ikindi kandi wibuke ko imirire myiza ntabwo ari intungamubiri gusa, isuku nayo ifite igice kinini cy'ingenzi ku buzima bw'umwana. Numugirira umwanda azahora arwaye impiswi, numugirira umwanda azahora arwaragurika. Gerageza rero wite ku isuku. Ikosa rya gatanu ni ukumuha igikoma gusa. Ababyeyi benshi bahereza abana igikoma gusa bakibwira ko bihagije. Umwana nk'uko nawe utanywa igikoma gusa ngo ukiririrwe, ugomba kumenya ko umwana nawe akeneye kunywa igikoma ariko akarya n'indyo yuzuye. Indyo yuzuye rero azayifata muri ya mafunguro yandi umuha nyuma yo kumuhereza igikoma. Ntukibwire ko igikoma cyonyine gihagije, ahubwo jya wibuka ko ugomba kumuhereza n'ibindi byo kurya byunganira cya gikoma. Ikosa rya gatandatu, kugaburira umwana ku ngufu. Umwana yanze kurya ukabimuhata, ukabimutsindagira, ukamukubita, ugakora ibishoboka byose ngo umwana arye. Uko nk'uko uri kumuhatiriza, akenshi umwana abifata nk'aho ari ibintu bitinyitse, abifata nk'igitugu, agatangira ahubwo kubyanga kurushaho. Gerageza umugaburire, ubanze urebe ko umwana ashonje ubone kumugaburira. Gerageza wirinde kugira ibintu umuha mbere ho gato yuko aza gufata amafunguro, kuko nabyo bishobora gutuma atabasha kurya. Cya gihe uri kumuhereza amabiswi, udusinakisi runaka, utwo tuntu uri kumuha dushobora gutuma atarya neza. Banza rero bikurikirane ubyiteho. Ikindi ugomba kwitaho, irinde guhindagura amasaha y'umwana ariraho. Bizagufasha gutuma umwana amererwa neza. Twagiye ku ikosa rya karindwi, ari ry'ababyeyi benshi mukunze gukora, ari ryo nabwiye ko mukora mutabizi: kutita ku mpamvu z'umwana. Umwana ashobora kurya cyangwa se ashobora kwanga kurya atari uko byamunaniye, ahubwo ibiryo byamuguye nabi, atabyishimiye, bitamunyuze, cyangwa se afite n'ikindi kibazo cy'uburwayi, wowe ntubyiteho ukumva ko ari uko umwana yanze kurya. Ibyo byose uba ugomba kubanza ukabigenzura, ukabisuzuma, ukareba impamvu umwana ari kwanga kurya. Wibuke ko umwana akwiye kurya ibyuzuye intungamubiri kugira ngo abashe gukura neza. Ikindi ugomba kwibuka, nyamuneka wibuke isuku. Isuku ku biribwa, ku mafunguro, ku bikoresho, ku babitegura. Isuku irakenewe kugira ngo umwana abashe kugira ubuzima bwiza. Niba rero nawe hari amakosa wajya gukora, twandikire muri komenti utubwire amakosa wajya gukora kutazanayongera. Ikindi kandi, niba ukunda ibiganiro byacu, gerageza ubisharinga abandi bantu kugira ngo dukomeze twubake ubuzima buzira indwara. Bana natwe buri munsi rero mu biganiro byiza bivuga ku buzima, dutanga inama, tuvuga ku ndwara, dusobanurira abantu uko bakwiye kwitwara, kandi tukabasobanurira n'uburyo bagomba kwitwara imbere y'indwara runaka. Komeza ubane natwe rero twubake ubuzima buzira indwara.